Hari ukuntu uryonka ukaririgata, ntukurure, ukaririgata, ugakoresha akarimi, cyangwa se Ururimi biramutse rwiza. bikubayeho bikaba ngombwa yuko ushobora kuba wakonka ugakurura. Ibere ryawe ko ntarihereza, yenda nubwo twaba dufite umwana, ko nkunda ibere cyane. Umbajije ikintu cyiza cyane, ko harimo n'abantu kenshi batazi guhereza ibere. Dusupoze niba muhaye ibere ry'iburyo, hari ukuntu ibere rireta. Babyeyi mudukurikiye, ugasanga uzarimwake urebe, ugasanga arakubwira ngo: "Njyewe narirukanse, narongoye abakobwa barenga 100, ariko bitewe n'uburyo nkumvishemo n'uburyo umeze n'uburyo nifuzaga, ibisubizo byanjye byose birasubijwe." Ndakubwiza ukuri, umugabo wamunejeje aba yumva nta wundi mugore wakuruta. Niyo afite n'umugore, byatuma na rwa rugo rwiwe atarwubaka, kuko nta muntu wanzaho ngo asubireyo. Uramutse noneho umugabo aramutse aryamanye nawe, nta handi yakongera kujya. N'umugore we yahita amuta. Umva, yahita amushugunya. Ariko dushushanyirize, ni gute umugabo aba ameze iyo yaryohewe, wamuryohereje kandi koko bigaragara? Iyo umugabo rero yaryohewe, wamuryohereje, aratangira akakwirahira ati: "Yewe kanaka wampaye umugore." Urumva? Agatangira akabwira n'abantu badahari. Kandi ntabwo ibyo bari bahari. Noneho uzaba iyo mugeze mu gikorwa, isi nta mugore wakuruta, ntawe munganya nawe, ntawe umve amagambo meza hejuru y'iki, y'iminota 15. 15. Yose. Reka suppose kuwutinda iminota 10, 15. Ni iki umugabo yakugabiye kirenze cyane bitewe n'ibyishimo wamuhaye wowe, akavuga ati: "Njye nguhaye iki ngiki"? Oh, ikintu cya mbere umugabo wanjye yangabiye ni umutima wiwe. Buriya iyo ufite umugabo akaba ataguca inyuma, akakubwira ati: "Chérie, hanze hari abakobwa beza." Yes, reka tubabwire ati turabakunda cyane, turabakunda, tubifurije amahoro y'Imana aho muri, haba mu gitondo mwaramutse mute, haba nimugoroba ese mwiriwe mute, kandi ijoro ryiza aho bitewe n'aho muri. Ntabwo ari njye nyine byacitse, umunyamakuru mukunda cyane, kandi ari kumwe n'ibyamamarekakazi, abanyarwandakazi beza, ariko mwabonye. Turabasuhuje cyane kandi tubifuriza kugubwa neza mu byo murimo byose. Oh, haba mu gihugu, haba hehe. Iyo mvuga mu gihugu n'icyo ndimo, waba uri hanze yacyo, reka ngusuhuze kandi nkwifuriza kuba wakora subscribe, like, comment and then share, kugira ngo ujye ukomeza udukurikire gatanu kuri gatanu. Yes, shangazi, abantu bari bagukumbuye. Shangazi wanyu arahari. Rero uyu munsi ni umunsi wanyu, inshuti zanjye, kandi nizere ko meze neza. Nizere ko muri amahoro mu mitima yanyu, nayo iri amahoro. Yes, mwabyumvise rero, ntabwo ntijye njyenyine, ndi kumwe n'abanyarwandakazi beza cyane. Abanyarwandakazi ni beza, ariko Brenda, iyo ugiye kosa umwana biba bimeze bite? Uko umeze neza pe, mbega umwana mwiza. Yewe, Okay, ikintu cya mbere reka ngushimire, unyigiye, umbajije ikintu cyiza cyane, ko harimo n'abantu kenshi batazi gusobanukirwa konsa umwana, uburyo bikorwamo. Ikintu cya mbere rero, wonsa umwana umureba kandi umufitiye urukundo rwinshi mu mutima wawe, ndetse ukamuhereza ibere. Dusupoze niba mfashe umwana gutya, Ryerekane riri ndamukikira, nimara kumukikira, muhereza ibere. Dusupoze niba muhaye ibere ry'iburyo, hari ukuntu ibere rireta. Babyeyi mudukurikiye, ugasanga uzarimwake urebe, hari ukuntu ibere riba riri kuzana amashereka ariko atari umweru cyane kandi adasa nk'aho afashe. Ubwo rero urabanza ukamuhereza akonka, umwana akaryonka, akarihumuza. Hari ababyeyi usanga rero ahereza umwana ibere, yamara kuryonka nk'iminota 2 agahita amushikuza, agahita amushyirana ku rindi. Icyo gihe nta kintu uba umukoreye, kubera yuko uba utumye ajya konka amabere adafite intungamubiri. Urarimuha akabanza akaryonka, akarihumuza, rikagera hahandi riba ari amashereka asa umweru, afashe, aba umweru kabisa kabisa, nawe ku buryo iyo urivanye mu kanwa ke ukarigira gutya ubona hari itandukaniro. Rero ya mashereka y'umweru ajya, ya mashereka y'amazi aba ari hejuru, harimo ababyeyi bajya baba ariyo bonsa abana babo, ugasanga niyo yonsa umwana we, yajya kugera aho ageze intungamubiri ugasanga ahise amuvanamo, amuhaye irindi. Mubyeyi wowe udukurikiye, wikihutira kumva yuko umwana akwiriye konka amabere yombi, ahubwo umwana niba ari umunebwe wo konka, muha ibere rimwe paka ubwo ageze ku ntungamubiri z'ibere ryiwe. Mbese hari ukuntu yonka konka ukumva yarihumuje, ku buryo wumva yuko ibere ryabaye nk'utwatsi ukoraho ukumva ni imitsi yonyine isigayemo. Icyo gihe umwana aba yonse yahaze. yahaze kandi aba yonse ya mashereka y'amazi yo hejuru, ndetse akagera n'ubwo agera ku y'intungamubiri. Nyiri aho ngaho rero, reka mbwire ababyeyi badukurikiye, ntabwo ari byiza yuko ushobora guhita uha umwana ibere, warangiza wamara kubona yuko ageze aho hantu, atangiye kujya kugera nk'ahantu heza, ugahita umuhereza irindi. Harimo ababyeyi badukurikiye ubu noneho batazi konsa abana babo, ariko icyo nakubwira ni kimwe, ni uko ukwiriye kuzajya ubikurikirana kandi ukabikora neza, umwana ukamwonsa akarihumuza, ndetse byaba ngombwa aba yanamaze no guhaga, ukazongera mu yindi étape, wakongera kuza konka ukamuha rya rindi rindi atigeze yonka. Ngira ngo rero mubabisobanukiwe. Niba udasobanukiwe, muri comment tukongera tukagusubiza. Murakoze. Shangazi avuze ibintu byo konka ibere. Ese nk'ubu ngubu ndi umugabo wawe, ko nanjye nkunda ibere, byagenda gute? Buza n'ubundi konka ibere ry'umugore we. Ese Brenda, ibere ryawe ko ntarihereza, yenda nubwo twaba dufite umwana, ko nkunda ibere cyane, umugabo, abagabo bakunda amabere kuko kandi ko ari ibintu byiza, amabere yanyu turakunda ni meza, byagenda gute? Ongeraho ko cyane ko ariho hari haba sentiments z'abagore cyane. Ni ukuvuga ngo rero ntabwo bikubuza ko wakonka ibere ry'umugore wawe. Hari ukuntu uryonka ukaririgata, ntukurure amashereka, kuko iyo uzi ko ari konsa nawe hari ibyo wigengeseramo. Ubwo ni ukuvuga ngo rero niba uzi yuko ari mu gihe cyo konsa, hari ukuntu uryonka ukirinda gukurura amashereka, ukaririgata ugakoresha akarimi, cyangwa se Ururimi biramutse rwiza. bikubayeho bikaba ngombwa yuko ushobora kuba wakonka ugakurura, ukwiriye gucwira aya mashereka. Ntabwo umugore azayifata nk'uko umunennye, ntabwo azayifata nk'ubundi buryo, ahubwo nawe uzaba wigengesere, kuko nta mugabo wonsa amashereka y'umugore we. Ubwo uramutse yonse nawe urumva icyaba gikurikiye. Umuntu akatwandikiye akatubwira ati: "Muvuze ku bintu by'amabere, ariko aka kanya ibere rya shangazi ndarishaka." Uramusubiza iki? Ati: "Ndarirebye mbura ni ryiza pe, narinyunguta nk'uko abivuze." Ibere rya shangazi, umufana wanjye utwandikiye aka kanya utugejejeho ubwo butumwa, ibere rya shangazi, niba uri umusore cyangwa se niba uri umugabo, rimeze nk'iry'umugore wawe. Ibere rya shangazi, niba uri umusore, rimeze nk'iry'umugore wawe cyangwa se umukobwa w'inshuti yawe cyangwa se boyfriend wawe. Nta hantu amabere atandukaniye. Twese amabere namwe ateye kimwe, arasa, usibye wenda iyo uri igikara riba ari igikara, iyo uri inzobe riba ari inzobe, iyo ririho imoko. Twese ntawe utagira imoko kuko turi ababyeyi, turonsa. Yihangane niba ashaka kureba irya shangazi, niba ari umugore, niba ari umugabo ufite umugore, arebe ku ry'umugore we, arahita abibona neza yuko muhaye ishusho yuko rimeze nk'iry'umugore we. Ariko aratubwira ati: "Ibere rye ndabona ryaba rirenze," kuko ibintu atubwira rwose ndarikumbuye cyane. Arangerageje. Icyo ni nk'ikigeragezo, kubera ko kukubwira imbere ya kamera ngo kuramo ibere, ngo umukiriya ngo ararishaka cyangwa se ngo umufana ararishaka, ngo ashaka kureba ibere, ni ibintu biba bigoranye, kubera ko ahangaha tuba turi imbere, turi mu bantu cyangwa se turi imbere y'abantu. Yihangane we niba ashaka kureba ibere ryanjye, niba ari umusore, hasi comment ashyiremo nimero ye, njye nzamuhamagare ndimwereke turi twenyine. Okay, yabyumvise. Rero twagarutse kuri Brenda. Ahangaha urabivuga neza. Ashaka kureba ibere. Azaguhamagara video call. Nawe nabyo birahagije, azampamagare nzamuhamagare. Brenda. Karame. Ariko noneho ibyago biragwira kukiririmbira gusa se, ahubwo yanakwitangira. Reka. Uzi iyo umugabo munejeje. Aha. Asike hari ibintu abantu muwe mujya mutindaho cyane. Ndakubwiza ukuri, umugabo wamunejeje aba yumva nta wundi mugore wakuruta niyo afite n'umugore. Njyewe rero buriya ikintu njya nirinda mu buzima, nirinda kuba naryamana n'umuntu kandi nzi neza ko afite urugo rwiwe, kuko ndamutse mwemereye tukabikora namutwaye umutima, mbese namuhemukiye, byatuma na rwa rugo rwiwe atarwubaka, kuko nta muntu wanzaho ngasubireyo. Uramutse noneho umugabo aramutse aryamanye nawe, nta handi yakongera kujya. Ni ukuri. N'umugore we yahita amuta. Umva, yahita amujugunya akagenda. Ubwo rero ikizima ni uko ibyo bintu nabishyize ku ruhande. Ubwo rero kundirimbira byo ntabwo byabura kundirimbira gusa se, ahubwo aha. Umva, barakugabira n'amashyo y'inka n'ibintu byose, ugasanga nyine baguha ibintu byinshi. Niyo mpamvu rero, oh, ntabwo nabitindaho cyane. Icyo nakubwira cyo ni kimwe, ni uko. Umugabo wubatse, ufite urugo rwiwe, ufite umugore wakunda, yakwirinda kuba yatekereza Brenda, kuko aramutse amutekereje bagahura, bagahuza ibyo bashaka neza cyane n'umutima mwiza, ntabwo bazongera gukunda umugore we. Yahita amuta. Iyi niyo nama namugira. Mpanga rero, ariko kuki iyo umuntu akurebye akikwitegereza ashanga kabona umeze nk'umuntu uryoshye cyane, nibyo? Yego, ndaryoshye. Niko ntabyo nakongeraho ako kantu. Yego, ndaryoshye, ariko bizwi ko ngenda ishangazi, bizwi n'umugabo wanjye. Nibo bizi ko ndyoshye cyane. N'abafana bababwiye. N'amaso y'abafana cyangwa se n'amaso yabo baba bari bakavuga ati: "Ariko sha, harahirwa umugabo wakwishakiye." Ariko nyine kuryoha ndaryoshye. Ariko cyane cyane bizi n'uwundya. Burya N'ukurya. ibiryo iyo biryoshye, ubirya niwe uba uzi neza ko ibyo biryo biryoshye. Se weekend, muri weekend simbe, kuko yari weekend yanjye, twari tumeze neza, hari ukuntu agashahara kari kanapfuye. Ariko dushushanyirize, ni gute umugabo aba ameze iyo yaryohewe, wamuryohereje kandi koko bigaragara? Iyo umugabo rero yaryohewe wamuryohereje, ikintu cya mbere kizabikubwira ko wamuryohereje, ari ukuntu wenda ni nk'agasinyari gatangiye gutanga. Uzarebe wenda abadamu bankurikiye, cyangwa se abakobwa bankurikiye, uzarebe iyo umugore, umugabo wawe musanga iyo mugiye mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, mugeze mu buriri azi kuri uwe, nta kibazo mufitanye, nta bukene, agashahara kabonetse, buri kimwe cyose yibara. Uzarebe iyo ugeze mu cyumba, aratangira akakwirahira ati: "Yewe kanaka, wampaye umugore." Urumva? Agatangira akabwira n'abantu badahari. Kandi ntabwo ibyo bari bahari. Noneho uzarebe iyo mugeze mu gikorwa, tangira ati: "Ku isi nta mugore wakuruta, ntawe munganya nawe, ntawe." Umve amagambo meza hejuru y'iki, y'iminota 15. 15. Yose. Reka suppose kuwutinda iminota 10, 15. Niba mufite ikindi kibazo agishyira ku ruhande. Muri ya minota 15, urakarabo, uragaki, nta kundi kuririmba. Ntabwo azajyaho ngo atere korasi ngo tuzajya mu ijuru ngo kureba bariyo. Ihi, ntabwo yayitera. Kukuririmbira mu ijuru. Ni kwa kukubwira: "Urakarabo, uragatoki, urakabaju, urakapucyuri," uturirimbo nk'utwo. Ni iki umugabo yakugabiye kirenze cyane bitewe n'ibyishimo wamuhaye wowe, akavuga ati: "Njye nguhaye iki ngiki"? Oh, ikintu cya mbere umugabo wanjye yangabiye ni umutima wiwe. Buriya iyo ufite umugabo akaba ataguca inyuma, akakubwira ati: "Chérie, hanze hari abakobwa beza, yewe harimo n'abakurusha uburanga n'imiterere myiza, ariko sinabajyamo kuko ntacyo baba bakurusha." Mana we, reka mvuge ngo hareruye, kuko hari ibyo aba agize ate, hari ikintu aba yarakugabiye kirenze. Twere kwita ku modoka waba ugendamo yaba yaraguhaye, inzu nziza waba utuyemo yaba yarakuguriye, cyangwa se yaba iri ahantu runaka, isambu nziza yaba yarakuguriye. Ibyo ntabwo mbyitayeho, ahubwo reka twite ku mutima we aba yaraguhaye, kuko buri mutima w'umuntu kugira ngo uwutsindire ntabwo ari urugendo rutoya, ntabwo ari ibintu byoroheje, bigusaba igihe kitari kinini kimwe, ko bishobora no gusaba igihe gitoya ariko nanone wakoresheje neza. Ubwo rero ngewe ikintu cya mbere yabanje kumpa, yabanje kunyegurira umutima. Warambwira ati: "Nkurikije ibyo nkubonyeho, nta icyifuzo cyanjye kuva ku cya mbere kugeza ku cya nyuma." Wari wabona umugabo ukubwira ati: "Narirukanse"? Hariho umugabo ukubwiza ukuri shanga, ugasanga arakubwira ngo: "Njyewe narirukanse, narongoye abakobwa barenga 100, ariko bitewe n'uburyo nkumvishemo n'uburyo umeze n'uburyo nifuzaga, ibisubizo byanjye byose birasubijwe, ibibazo byanjye byose birasubijwe, nzaturiza ahangaha, Imana ishimwe." Ubwo rero uwo mugabo ntacyo wamuvugaho, nta n'icyo wamunengaho. Ubwo nyine icyo aba yaraguhaye n'umutima we, ibindi byose biza nyuma. Ariko shanga, tugereranyije gake ibintu avuga ati: "Umugabo namuhaye neza, arandirimbiye, aranshimishije." Wamuhaye gute? Guha umugabo, buriya hari ikintu njya mvuga: niba mugeze mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, ibibazo byose, yaba ibyo mu kazi, dufite akazi, dufite ababosi badukoresha, dufite n'abantu duhura nabyo, irengagiza ibintu byose. Buryo wirengagije ibintu byose ukamuha umutima wawe, nk'uko Brenda bivuze, ukamuha umutima wawe n'umubiri wawe, icyo gihe uba wamuhaye neza pe. Yes. Mwabyumvise rero, ntabwo tuza twenyine, ntabwo tuzana n'abamikazi, abarikazi b'u Rwanda, kandi tuvuga ati barabakunda buriya rero. Turabakunda cyane, barabizi. Tuba tutabakunda ibi twabireka, ariko turabakunda kandi tubahoza ku musha. Yes, caca, murakoze kandi murabona beza. Barakoze nabo kudukurikira. Yes.